Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri ayo makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu mwamaze gukanda subscribe cyangwa ntabwo murazi kanda niba mutarazi kandaho mugere vuba cyane muzikande noneho ubundi tujyane muri ano makuru atari hivumbi tuba gezaho umunsi kuwundi twarabyiyemeje kandi fo tubikore nkuko bisanzwe mwebwe icyo mugomba gukora gusa no kuba basare mukagumaho ngaho amakuru yabageraho mukajya mudusharingira kuko nubundi niyo gahunda twihaye kandi tugomba kubikora buri kanya niba mukanze kunzogera aho ngaho mwamaze kuki kugikora neza muzajya mubona amakuru guhera saa 11 za mu gitondo mpaka kugeza saa 4 z'ijoro ngo muzajya murimo mubona makuru rwose atari hivombi yego reka tugerageze twihute cyane no twinjire mu makuru atari hivumbi ndetse tuba twateguye kubazanira tubasomera ingingo z'ingenzi ziba zigize aya makuru reka tugere muri Serbia hano muri Serbia bagerageje perezida wa Serbia yanze igitekerezo cya European Union yari iri kumuha kugira ngo barebe ukuntu bashobora kumvikana ndetse na Serbia ngo bazanayizane mu muryango muri uyu muryango wa European Union icyo gitekerezo uyu mu perezida Alexandre akirukaniye kure atanashatse no kumva ibyo bari kumubwira ahubwo mbere yuko bari bicaye nibwo ubwo bari bari mu nama babanje bamubwira icyo bumva bashaka Serbia igomba gukora narakubwiye nti ubushyamirane bwa Kosovo ndetse na Serbia biva mu bintu byakure cyane aho uruhande rumwe rushyigikiwe n'u Burusiya urundi rugashyigikirwa na leta z'uzu umwe za Amerika ndetse na OTAN Kosovo niyo iri mu maboko ya Amerika ndetse na OTAN ibindi bihugu byose byemeje kwiyi Kosovo ibindi bihugu byose byagiye byemeza yuko Kosovo ibaye igihugu ndetse barabyemeza bemera no kuyisinyira ariko Serbia yarabyanze ndetse n'u Burusiya n'Ubushinwa banze kwemeza yuko Serbia ari igihugu kigenga kugeza ubu ngubu rero mu nama yabaye ya European Union ndetse n'uyu Alexandre perezida wabo nawe yarahari icyo bashakaga yuko uyu mugabo yemera ko iki gihugu cya Kosovo ari igihugu ku bwacyo gitandukanye na Serbia ari naho bari bamuteze utunyobwa kugira ngo aze namara kubyemeza ndetse bari bamubwiye ko igihe cyose yabyemeza kuba zamwemerera kwinjira muri European Union ndetse bakaba bamufashisha n'amafaranga bavuze yuko mbega babicishije mu buryo bwo kuvuga ko Serbia ikennye nta mafaranga ifite noneho bakaba babasabira n'amafaranga muri European Union ikabasha gufasha Serbia ariko cyane cyane target yabo y'abano bagabo kwari ugushaka kugira ngo uyu perezida wa Serbia asinyire Kosovo yuko ubari igihugu kigenga atari igihugu kiri aho ngaho kitari kwigenga ibi ngibi rero nibyo Alexandre avuye uyu perezida wa Serbia amaze kubyumva arababwira ati ate yo mutureba mubona turi ibicucu ubu murabona mukabona jyewe nshobora gusinyira Kosovo ngo yitwe igihugu kigenga koko ari mubizi neza ko ibi byose byabaye ari mwebwe mwabikoze kugira ngo mucemo Serbia noneho Kosovo ibigihugu cyayo noneho na dusigare turi ikindi gihugu ate oya ntabwo ibingibi byashoboka arabakatiye na nabi cyane hari byo tugiye kuza kuba dusubiraho mu kanya ndetse tuze no kugira uko tuvuga ku mwiryane wabo ngayo nguko wowe udukurikirana gatanu kuri gatanu niba uri mu Rwanda tuguhaye ikaze ushobora kuba udukurikirana uri mu ntara zo mu Rwanda zitandukanye ikaze kuri mwese
kimwe nk'uko mushobora no kuba mutari mu Rwanda, abandi bari nko muri Tanzania, Uganda, muri Kenya, cyangwa se mukaba muri na Maputo, muri Mozambique, abandi mukaba muri Zambia, aho muri Lusaka. Turabizi ni benshi cyane abadukurikira b'abanyarwanda, namwe tubahaye ikaze, nimuze twibanire muri aya makuru ndetse dukomezanye kugeza tuyarangije. Reka twirukanye dusubire muri Serbia gatoya. Muri Serbia nuko nkuko byari bimeze, yari inama ya European Union yateranye, ariko kandi bakaba bari banatumiye na Alexander ariwe perezida wa Serbia ndetse na perezida wa Kosovo yarahari. Ariko muri iyi nama bari bagerageje gushaka guhimba umutwe kugira ngo bakine umutwe perezida wa Serbia, noneho bamusinyishe yuko iki gihugu cya Kosovo ari igihugu kigenga ku bwacyo, kitari igihugu yenda mbega kiri aho ngaho kidafite ubuyobozi bwacyo. Ibundi iki gihugu cya Kosovo ukuntu cyabayeho ni nka kuriya mureba neza Putin ashaka gutwara ibi bice bya Ukraine. Nkuko mubona neza yafashe Donetsk ndetse na Luhansk, akafata na Zaporizhia na Kherson, byose akabyita ko ari iby'Abarusiya. Ako gakino ukuntu mwakabonye kagenze, ni nako n'agakino ko muri Serbia ndetse na Kosovo kagenze, n'Abanyamerika ni kuriya babikoze, noneho bahita bakora ibishoboka byose Kosovo na Serbia bahita bayicamo ibice bibiri. Ni nyuma yaho babonaga umuntu uyu mugabo wa Serbia atabasha kumvikana neza na OTAN ndetse n'Abanyamerika, baravuga bati iki gihugu reka tugicaga kuremo kabiri, noneho tugire abo twebwe tuzajya tuyobora ndetse n'abo tuzajya twumvikana, noneho uyu nguyu ushaka kuguma ku mahame y'Umurusiya azaba ari ugumana nawe, hanyuma natwe tushake dushireho ubutegetsi bwacu muri Kosovo. Ubundi nuko nguko byagenze, utazatekereza ko Kosovo cyari igihugu yenda kiri aho ngaho yenda kiyoborwa n'abandi ba perezida, reka da, ahubwo cyabayeho nyuma yaho cyari kimaze kwitandukanya na Serbia. Rero hano niho ibihugu bimwe byaragisinyiye bavuga yuko ari igihugu kigenga, ariko ibyo bihugu bwa mbere natangiye nkubwira byo byarabyanze banga kubyemera, Ubushinwa ndetse n'Uburusiya ndetse n'iki cya Serbia n'izindi nshuti za Putin zose zagiye zibyanga, ndetse na Korea ya Ruguru bose bagiye babyanga, bavuga yuko badashobora gushyigikira yuko Kosovo cyaba ari igihugu kigenga. Hano rero niho European Union yari itegeye uyu muperezida wa Serbia, aho bamubwiye ibintu byose ashobora guhabwa mu gihe yaba amaze gusinyira yuko Kosovo ari igihugu kigenga, noneho ibyo bamupromisingaga ndetse no kumubwira yuko byanze bikunze ashobora no kuzahita yinjira mu muryango wa European Union, naramuka abyemeje yuko Kosovo ari igihugu kigenga ku giti cyabo. Uyu mugabo yabanje arabumviriza ibyo bari kuvuga, yabateze amatwi arabumva, amaze kubumva yahise ababwira ati icyo gitekerezo cyanyu ntacyo dukeneye, mwo kudutegera ku mafaranga ngo tubone tugurisha ubutaka bwacu ntabwo dushobora kubyemera ibyo ngibyo. Niba mwumva koko mwa ibyo mukora ari ibintu biri mukuri, nimugume mukuri kwanyu natwe tuzaguma mukuri kwacu. Ngayo nguko uwitwa Alexandre Abateye ishoti, aba ibitekerezo byose bya European Union bari bamuhaye, nta wamenya rero we icyo ashaka cyangwa icyo agamije. Gusa kugeza ubu amakuru ahari nuko we yavuye mu nama abahakaniye, ababwira yuko adakeneye gucamo igihugu cye inshuro ebyiri. Ati erega nubwo haba hariya hari umuperezida uri kuyobora Kosovo, turabizi igihe kizagera hanyuma duhite twigarurira Kosovo yacu. Ati kuko ntabwo ari igihugu nk'uko mwebwe mubishaka ngo bibe ariko tubitwariramo, ntabwo byakunda.
Ngayo nguko ni Alexandre perezida wa Serbia wateye utwatsi European Union bashaka kugira ngo kiriya gice cya Kosovo azavuge ko ari igice cyigenga abisinyire noneho ubundi ngo bazahita bamuha amafaranga baha amafaranga iki gihugu cya Serbia ndetse byaninjire no mu muryango wa European Union ngayo nguko rero ngira ngo murabisobanukiwe iby'abano bantu uwiteka naguhezagira inshuti yanjye.